nyuma yaho Perezida Kagame Paul atoranyijwe na komite ishinzwe amajonjoro ya African Road Builders ngo bazahabwa igihembo kiswe Super Prix Grand Bâtisseur kitiriwe Babacar Ndiaye wahoze ari Perezida wa Banki Nyafurika Itsura Amajyambere BAT abakora amasuku mu mujyi wa Kigali barishimira iyi ntsinzi ariko bagasaba ko nabo bakongererwa dore ko bagira uruhare mu isuku igaragara mu mijyi ya Kigali nkuko isuku igaragara mu mihanda y'umujyi wa Kigali ariyo yatumye umukuru w'igihugu cy'u Rwanda atoranyirizwa guhabwa igihembo cyiswe Super Prix Grand Bâtisseur abakora isuku mu mihanda y'umujyi wa Kigali baratangaza ko bishimiye ko isuku bakora mu mujyi wa Kigali ihabwa agaciro n'amahanga gusa bamwe mu bakora isuku ku mihanda bavuga ko bakwiriye gutekerezwaho bakongererwa umushahara twashimishijwe nuko mu gitondo twumvise na Perezida wacu wa Repubulika bamushimye kubera isuku iri mu uyu mujyi kandi aheshe isuku iri mu uyu mujyi tuyifitemo uruhare nyamara nubwo bishimira akazi kabo abakora amasuku mu mujyi wa Kigali bavuga ko igihe cyari kigeze ngo batekerezweho ku kijyanye n'ibihembo bagenerwa dore ko abenshi muri bo bagihabwa intica ntikize ndetse bikaba bibagora no kwishyura inzu batuyemo ibihembo dufite ntabwo yego karadutunze ntitwakagaya ariko batwongera kugira ngo natwe twishime tubibutse ko abakuru b'ibihugu batoranyijwe barimo Perezida Paul Kagame Macky Sall wa Senegal bazashyikirizwa igihembo cyabo mu muhango uzabera Ahmedabad mu Buhinde mu nama ya 52 ngaruka mwaka ya Banki Nyafurika Itsura Amajyambere BAD.